Benda we wakozaga content kego nubwo wagiye mu kiziba, it was so creative. Nta muntu utabibonye ugavuga ko yiwe ngo Benda we kandi kwa niko gukora. None se ubundi kamaze itone gato niyo yavuga imigenzo n'ubundi niyo ndi gutera intambwe bavuga imigenzo. Kankubaze be ubu ko wagiye muri kiriya kiziba ninde urimo kukurusha gusa neza? Nanjye ariko abantu baransetse. Ukamubwire kabano. Ntega amatwi. Hano hari ngiye utanaraboneye kuvuga reka nkubwire. None se nawe niyo baraguha miliyoni, niyo baraguhaye half of million. Urimo kumva? Mpamvu ndi kumuvugira se. Agatwara umusatsi wawe ari wowe kumva ko nta kintu yagutwaye. Ngo muri mbivuze. Ayi nindi man nose urumva yabyaye ku buryo ariko reka kanatijwe kabivuga. Ariko kamubaze ubu ngubu abantu baguhaye amafaranga wowe bose barakukoresha. Koresha ubwenge. Wabwiye umugabo mugenzi wawe ngo I need money aguha half of million for nothing. Ariko muruko ibyo bintu mwebwe mushyire mukoresha ubwenge. Ariko wowe reka mubaze nta muntu wagwa amafaranga arenze na miliyoni kandi nta n'ikintu mupfana. None se ubona umusatsi wa Kabano kugenda ku myaka afite Kabano aracyari umwana ugiye uti kwimutsa Kabano kugenda ari gusa urakoze cyane. None se nguyu umusatsi wa Kabano apfuye kugenda kwa gutyo gusa utekereza ko ari amahoro? Kumbe Kabano umusatsi wawugurishije mutapinge screen nta n'imyaka yamaze mu buzima. Ugenda muzi bamuvuga abantu ugiye gukora ibintu yakoreye umva Kabano urabizi muri Green Lodge urumva Kabano muri Green Lodge wabona ngiye twahuriye urumva and then na yarambonye narubona nyine yarambonye mu therapist kwa kuri nyine urabizi abakire bari muri VIP agera ngende kuri table abwira umuseriveri petit frère bamupatie everything. Wow. Muzibiri byabaye Kaba ndakubiza ukuri nari ndi kumwe n'umukobwa nabuze ahantu. Wari kumwe n'umukobwa? Ubwo baba bakubita aho ngaho Tania. Abiza amafaranga iguru. Umukobwa barambwira uti aho ngaho twajyana. Anje ndavuga uti urakima iri joro. Benda nakaraya. Ubu ngo nabwo ngo nyine ngo bankureho imigenzo twavuzwe imigenzo myinshi. Uzi imigenzo ikibazo rero mufata ibintu murafata mugahita mumirabungurira. Oya ngo dufata ibintu twabwa ntabwo uri mu Erega muri bimara mufata ibintu mugahita mubikora gutyo gusa. Nose mwagahamba ngo navuze ko bakoreye imigenzo cyangwa nabateye story. The problem you have your stupid. Nje babwiye story. Kuko navuga kuri Benda. Oya. Ariko kwibwira Kabano uretse gato. Kwibwira Kabano bahaye amafaranga for nothing. Wahamagaye umugabo mugenzi we. Anta inindi man. Navuze muri iryo jwi wagishwiwe. None that's good fun. Ntabwo urabuza umuntu n'umunsi wari. Ntabwo urabuza umuntu n'umunsi wari. Gute? Uyu mugabo. Ntabwo urabuza umuntu n'umunsi wari. Guziki. Nyine vuga ngo I need money. Ku buryo ugenda nyine Kabano ataziranye n'umuntu. Aya ntabwo amwakumura amafaranga. Umuntu yagwa amafaranga mtakunda. Kabana rangiye. So, muretse gato. Wamubwiye, mwari musanzwe muziranye? Ngo ibyo ntabwo bikureba. Mwarahuye. Ndi kubimo kubwira ubwo. Ndemere kugura story. Ntabwo ari rimwe, ntabwo ari kabiri, ntabwo ari gatatu. Twari mu menyo. Ayi kadada. Dore Benda bamusomye ko. Benda. Ko afite umusatsi wese wanjye yawushaka wiki. Erega arawutwara kwa rusofero. Erega. Kuwukoresha. Benda kanebe uretse gato. Benda kanebe mu ijosi. Ureba mikiza atagutwarira ijosi. Kimurako yamusomye akamusigamo ikintu ku ijosi. Ayo. Nafura mugabo asoma abandi bagabo. Kabano wansobanurira gute ko ushobora kuza ukambwira ko none kaza
ntabwo nkugomba hari amafaranga bita haramu ngo ntashobora kujya impamvu ndara amajoro. Hari amafaranga reka nze nkubwire wallahi kandi ngende kukubwira n'ukuri. Urimo kumva kaba none se abayaguha hano bose baba bayakuye abahe abahe urugero mbwira uzi n'uwampaye amafaranga. none se yose baba baduha amafaranga hano mama hano bishura service mba nabahaye nkabazanira kabano uzi baba kwishyuye bayakuye no va kubyo ariko suri unakiri tega amatwi dore ikintu baba dore ikintu mba nagurishije kaba uretse gato ubika umutwe gatoya oya ndabyanze ubika okay araka Abanyarwanda kazi ni hemwe ari kuzabona kabano n'uruhara nkuru n'imvi mu bwanwa dore urutwe dore service ngurisha no kubereka kabano abamukunda bakashura ndakugurisha nyine nkabazana live bro. Thank you so much pictures. None se waruzi benda garuka kamuhiye none mwebwe mukifata mungarure bera bamodereta bring back benda mungarure benda ujya umenya ko aho ifaranga rikubise horoha yewe ubwo urambwira ko ubwo uragira ngo dufata ngo zatanga ubuzutu uri hakubite horohe kazu ndetse no gutanga ubuzutu nushaka uzatanga amazuru kandi uvuze ngo uri kubita ho zaroroha horoha nyine barangobeke rizagira uri kubita handi ntabwo ibyo bintu byari ibintu nemera ntabwo amafaranga ugura buri kimwe rikubita bitandukanye niyo mpamvu nyine aho nishake bikubite bitandukanye hari ifaranga ari ibintu bitagura bro hari ikindi faranga ritagura igikize urumva igiki ntabwo ngiye umutima n'amaguru la bonne santé no c'est santé urakoze cyane amaco barawugurisha none batagugurisha none se niba amasaha umutima n'amaguru kwemeza ko uramuga bari clean urimo kumva ugashishikara so umutima n'amaguru uri kugurisha yego none se urumva none se uretse gato uramuragurisha urumva utaragurisha umutima n'ama wawe ubishingiye miliyoni Joshua amafaranga miliyoni hafi miliyoni yaguhaye ashingiye kuki iyo ntago bikureba yaguhaye turatubwira watubwiye ko yaguhaye amafaranga for no reason kabano waramubwiye ngo ukeneye amafaranga akugenera yashatse cyangwa cyane yego urakoze cyane nabwo ni ikibazo nkeneye amafaranga yego ndavuga ati okay reka nkwere zayo mfite arayohereza ataya niyo cyane wayamusabaga nkaso wayamusabaga nkandi ariko se nka data kubera iki mupfana iki kubyo fata umuzayirwa ntabwo data musaba nikoreramo urakoze cyane hanyuma ndashaka kumenya Yoshua reka mubaze muziranye gute umuntu w'umugabo yakuguriza nyine ntimwumve iki kintu kigira umutima mwiza na miliyoni cyayiguha ntuwa Yoshua ugwa miliyoni ko twe tuziranye ngere ko tuziranye muziranye mu buhe buryo reka nta gucika uziranye na Joshua wowe turaziranye urumva iyo tugiye mu bisekuru dusanga uri mwene Karongoro urumva gasanga ndi mwene Rugigana wowe Yoshua kumuzanye na Joshua ubundi kugira ngo Joshua tumenyane twavuye bwa mbere muri Green Lounge abona nanjye mfite aba bounce kuri table yanjye aravuga ati uriya muntu utamenyerewe i Kigali uruhara ufite aba bounce ni muntu ki urumva ubwo rero ukumva niho bihera nyine akavuga ati uriya n'umukire mugenzi wanjye oya se niba mbyumvise neza yaguhaye uretse gato yahaye hafi miliyoni umukire mugenzi we cyane erega uko umugabo aguye siko amantuza ameneka uretse gato ni ukuvuga ngo yahaye umukire niba kontineri zanjye zaraguye mu nyanja ntabwo abantu bari kunshumbusha ahangaha ari kutubwira ngo yayampaye nk'umukire mugenzi we ariko ntuvuge ngo yampaye amafaranga from nowhere ngo gutyo gusa uraje ubihindura bigira ibindi ntabwo ari ukubigira ibindi umugabo mubabwira mugabo mpereza miliyoni the fuck cyane erega nawe umutima mwiza
arabyuka mu gitondo aguhereza nuko aravuga atakira cyane atambwira ati oh envoie-moi ton numéro yego ambaza n'abandi kuri momo ndavuga yego ndazohereza le gars il est trop gentil mwabyumvishe ukaba no muri ako gace ka miliyoni wangurije nkagera ku wavuze ko ari agace ka miliyoni ni igice ntabwo ari agace ni igice yego miliyoni igice cya miliyoni wangijije ku ijana udukoyini ndaje ugafatamo yego man amakoyini yanjye yagiye he ugira yahe erega nakubwiye ngo yo baragufite mu musatsi wa yaragufite aragufite Jesus iki ko byarangiye reka gura muri miliyoni ntabwo wazi ko ari ibyo byawe yene bazumirwa za gutaha ubuze simbona yari mu tuntu twe none ubuze no kwinjira dore ko ibyakira uraho mana we thank you my Kaliza thank you so much Kaliza ubundi yatahatunguka Kaliza yatahatunguka kare yo nanamanutse nkajya kwiryamira umuntu witwa Irama wamurije 200 wamfashe none se mashini mari mashini gani bari iki ntago yatuzuye mu yakoramo stock cyabagukase ariko unsaga inbox tuvugane nari ego mana mutamba from Center Louis Quives n'ugenda gusura bakura mu kijashya nabonye iri Kirama ni baramanuriye ngo nzarenga speed aranga reka nabona njye mboga benda nibibaho aburanye umukozi w'Imana ejo kuno umukozi w'Imana yasengeye abantu aravuga musuka amazi umurwayi mutwe urayidukira ubu yuza kuba ari nabo twari kuvuga abantu basuka amazi baranywa imitwe irakira bro live streaming amen Kim Arena araje ni Kim se uyisuza pastor Kim ni umayeda cyangwa ninde arya uri kuri no live ninde ubyibuka rata basengera abantu bagakira imitwe nesa yarahari ntabwo ari Kaliza ni Queen P nanjye zo ni Kaliza Joy wari basengeye yego se muravuze ngo ntabwo turi buse na Nesa na Lili ntabwo turasa namwe uzi umwanya tuhamaze mwaje ryari uzi amasaha namaze njyewe naje mu kanya saa 12 niba atari uzi amasaha namaze kuri 2 njye na Juliette nawe deja turi 3 Irama nagiye ku kintu bita igihumbi kingwa nabi ikigaragara cyo hari igihe 20 naza kwamiraho mpaka keza agera se wazanye ibintu byo kutiheba byagenze Juliette turayigezeho rata se wazanye ibintu byo kutiheba Irama ugeze umwe w'inzoga mu buzima bwawe wapi ishuri kw'Imana ntazo nangoye bro siko ariyo mpamvu nabyishimo ku muhanda nta byishimo nzi guteze wese yishima mu buryo bwe cyari umuntu nifuje kubona yasinze ariko byarambabaje baramubonye se ntabwo ndamubona ariko uzi ubukwe bwawe bless you my love bless you my queen bless you Nese bashaka sinda mu bukwe bwanyu bashaka sindira mu bukwe ubukwe bwawe twajyaga hirya urumva ukuntu abantu ari besikoro abantu nta besikoro sha bari abantu w'inzoga mu rwije akagenda kaka urabizi ko hari abantu batangaga kofi
heri aka kakaboro ka kofi agahita agenda hirya kuri Jameson bakayimusukiramo agahita afata kakantu ka kofi umwana I'm not good ngiye ndumva nshaka kofi akajya twajya kubona mu kanya kugije n'urwo biyasinda sha narababaye kuba yari yiyubashye yambaye ikoti kandi uramuzi urabizi no uramuzi nuko natamuvugira ariko uramuzi cyiza nuko atasinze yarasinze nuko nyine atabitabaye nkuko nabishakaga urumva nyine abantu bamwe mvuga mu rwisho ariko natwe twagize ku Karwanda niyo mpamvu nizanye mubona tunigaraguye mu byono nimujye mukeka sundi yabikoreshejwe ariko inzoga mwumva ziryoshye nta kintu cyiza ko ziraryoshye cyane ndamenya ziryoha nkaba nabizi babarira nzagusomye icyo cyose ntakikwima icyo rwose ndabirahira imbere y'Imana inzoga nanyweye mu busore bwanjye ntabwo nazinywa ndimo ndava mu rubyiruko nabonye ahantu bano ruveje ngiwe mu gitondo natse gikumwe ese mba noruveje nose kira bagakora kujuka never ako kakavahe akada ni noza ni imireti myinshi cyane ntabwo ndazinywa for sure ntabwo nko kunzoga happy isi gifite sizi kuva Rama ni byiza nanjye ntabwo ngeze kuri 12 ariko ze buretse gato uyu ni brown uri kwijana kirasho nanjye usko narahavuga ariko ntabwo ari cyangwa bamwitiranije yawe ni fresh kabisa okay Black Panther njye ntabwo ndagira ubushobozi bwo kuzigura niyo mpamvu ariko icyo kibazo ngira nyine nta bushobozi ntazonywa uko nzanga ariko ubushobozi inzoga uri inzoga ira mu yawe yabo ungurire se retiye mu mashini gira vuba man kuri amafaranga ngira nimero gira vuba 078 ikande uve kuri 11 ana yamfashije nibwo tubura amagifu Rwanda ariko sha Godfather we imunsi ni kwa gatanu kuwa mbere ntabwo barahembwa bahembwe Yesu dego ariko Godfather yarandize sha Godfather yarabonye nasaze ahita minare none ndasara ko yego ariko nabyo nabonye ibi bintu bikora yarayima Laden Koleya Laden, thank you so much. Umva mabwire nakoze ira video nigaragura mu mazi umuntu arandika muri comments ngo nukuri kw'Imana kuva badukinyira urukingo rwa COVID-19 ngo abantu bamwe barahindutse. Anje ndetse neza koko sanga nako inzoga bakimara kubonera umushinga do. Ninazikumva kinatangiye kunywa inzoga arukuva kuzi bla bla bali kumana natangiye kunywa inzoga aruko urumva nari umwataka nyine baraguta umwiro ujye mu kazi azaza aruko babanje kwitera iki inkingo no bakimara kuzinera nkajya numva mfite inyota numva nshaka kuri munsi nahora mfite inyota umuntu rero yabyanditse muri iriya video ni kugaragara mu byo naragutisha kuva corona badukingira abantu ngo inkingo za covid zaguteye inyota ane inyota n'uyanze gushira I'm telling you ariko genda rukingo wago uru rukingo urarubeshyeye bro uko ari kugivuga ngo I'm telling you bundi bisobanura iki ngo wowe bagutegereje abwenge rero abantu baranditse uko ngiye nangwa n'inzoga reka mbereke rero mureke dufungure nibwo iyi pane nibuze kuryoha
Nari. Murabyumva mute? Serious?